Yes, yes, mnamona kuri Karalise Karasira kabisa abageze kuri Flash ano yakoreraga urabona ko abari umustari ukomeye cyane ari kumwe na mwuzukuru w'ugwa gasaba urabona ko abari ntambara kugira ngo buri wese abashaka kwifotozanya na Karalise Karasira urumva aba bose ni abantu b'abanyamakuru kuri Flash abashaka kumufotora Ephraim Kayiranga arashaka kumufotora bose barashaka kumufotora Urero Karalise Karasira akaba yerekeje ebana uri kugenda musaba interview Karasira makuru se umeze neza muri flash ntago waruha kumbuye so urumeze ute mu buzima busanzwe ebana imyisi yari baye myinshi none ugarutse mu rugo awi no umutekinisiye nawe aragenda yifotoreza kuri Karasira Yes, nkuko mumubona kabisa Karalise Karasira umukobwa mwiza cyane umuhanzi ukunzwe cyane akaba ageze hano kuri Flash by'umwihariko akaba agomba kubanza kubana na The Zoom TV 24 nkamusuhuza wabonye ko abanyamakuru bagenzi be aho yahoze akora baramwishimira ariko ikirenzeho yabaye umustari wangu yabaye umustari kabisa Karalise Karasira nta ushidikanya ko yabaye umustari urenze cyane My name is Didas mukaya turaza kuganira na Karalise Karasira agenda tuganiza byinshi cyane keep watching keep subscribing umva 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 umubwira muzuko ariko